Yari yabikoze. Bitatandukana se? Waretse kutabica. Bitatandukana. Iracyarimo, iracyarimo sha, iracyarimo, iracyarimo. Utabica. Yivanemo, yivanemo, yivanemo mugabo, yivanemo, yivanemo amabyi, yivanemo, yivanemo amabyi we, kuramo, kuramo, kuramo umusenzi we, kuramo umusenzi, kuramo umusenzi we, ubusa. Kuramo. Inzu zikurikirwa n'abantu benshi. Va mu nzu, va mu nzu, ujya umuhambirwa. Ubusa. Gikuremo, gikuremo, gikuremo we, gikuremo, kuramo amabyi, kuramo amabyi, kuramo amabyi, Atarambika ubusa. Mundekure, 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 mundekure. Mwana muganga. We musore wawe. Halo? Muga. Nese ko turi kubona habaye ibindi bibazo, noneho urabikemura gute? Wa mugabo se agiye he? Wa mugabo se ari he? None se muga, ko ndeba habaye ibindi bibazo, birarangira gute? Uradufasha gute? Impamvu muca inyuma n'ubundi nta n'ikintu azi no gukora. Aho ngo nta kintu ariye, nta kintu kimwe. Chéri wandetse, wandetse. Chéri wandetse, n'Imana n'ababara nta bintu wakoze. Ase ubu chéri wagombaga kunjyana mu bapfumu koko? Umva, ngiye nkwibarize. Reka ngiye manze nkwibarize wa mugore we, sibyo? None se gutya byagenze gute? Mva, ntabwo mbizi, twabikoze nk'uko twajyaga tubikora, tubona turamatanye. Ntabwo tubizi ukuntu byagenze. Gutya ntabwo mwafatana. Wowe, ntabwo byashoboka. None se byatangiye gute? Uwo mugabo aho yanjyanye, dore ukuntu byagenze. Chéri wawe, mbabara, chéri wawe koko. Kumwikura hejuru urumva byanze. Byanze. Musunike. Byanze, namusunitse dododo, byanze, byanze. None se wa mugabo we? Mbabara ukadukorera koko, ahantu wagiye ni hehe? Tumaze hafi nk'iminota hafi 40. Wa mugabo wundi bite byawe? Ndashaka kukubaza, bijya kuza wumvise bimeze, byagenze gute, byatangiye gute? Twabikoze nk'ibisanzwe, agiye kumva aho biranga. Biranga. Biranga neza neza, byanze. Ibi ni ibikiko, mana yanjye, cameraman. Wapita, wapita, Wasaze. Dore umunyamakuru. Wakwitonze tugakora itonde. Uyu ni umugore So wanjye. waduhamagaye, so waduhamagaye. Nawe mujye mu gikamera, mu Nyine. gikamera. Itonde, itonde. Nari mfite umugore nanjye, nuko byagenze nk'umugabo mugenzi wanjye, nambabarire, ntabwo byakunda. Ntabwo byakunda we, oya we. Chéri wambabariye, chéri ako, chéri wambabariye, ko mbabara mu nda ibyara koko. Chéri we yambabariye ko, chéri, chéri, muganga we. Ndagusohora. Muga, mwiriwe. Eh. Namukubita urushyi munsi y'ikirenge, umugabo n'umugore buri mu rushyi munsi y'ikirenge cy'iburyo. Barata batandukana. Akoze wanditse, wanditse, wanditse. Kubita urushyi munsi y'ikirenge. Kandi uyu mukobwa ndamukunda. Ibyo muganga akubwiye. Ngiye kwikora nyine, ndekura, rekura nyine. Ndekoresha iki? Ndekoresha icyo nshaka. Genda ukore ibyo bakubwiye. Aho wari twandikuye. Kandi uyu mukobwa ndamukubitira aha ngaha. Wowe kora ibyo muganga. Uranze nkweri. Watwubaka ipasi. Shyiraho telefone. None muganga. Muganga, muga, wenda tugana ku musozo, dushaka ko udukemura ikibazo twari dufite. Yarabyemeye yuko wabafatanura. Urabikora gute kugira ngo bafatanure? Ni mu murambiko wa telefone, mu mugabo murambiko w'iyo telefone turi kuvuganiraho. Turayirambika hehe? Chéri, chéri, bikore, bikore, chéri. Chéri gi, oya, chéri waya, oya, chéri waya. Muvuge. Mwinjire. Bwira ariko. Umva, ndashaka ni umunsi namufata. Mumbabarire. Byake cameraman, udukurikire. Ibintu bikira kiroso nawe se bagutumye. Njye ndabona ese ubundi byagenze gute? Yes, ndagusuhuje, nizere ko umeze neza cyane, uri mu Rwanda, uri gota amasimbi, muri Aziya, muri Amerika, muri Australia, i Burundi, hose nizere ko umeze neza cyane. Wowe utameze neza cyane, bibaho kanya kamwe umeze neza, ubundi bikanga, ariko hamwe n'Imana ndetse no gusenga ndabizi ko bigenda bicamo neza. Wakwibaza uti kubera iki mpagaze aha ngaha? Ubu tuvugana ndi i Nyamirambo, baturangiye i Nyamirambo. Ni ahantu ni umuntu w'umugabo waduhamagaye, yagize ikibazo, afite umugore we babanaga, ariko babanaga badasezeranye. Umugore we afite amakuru ko yajyaga amuca inyuma. Umugabo abona ntabwo ari kubyumva neza babimubwira, afata umwanzuro wo kujya kureba umuganga ngo amubwire amakuru y'ukuntu bimeze. Ariko aka kanya aduhamagaye atubwira ko asanze ibintu byakomeye, ngo umugore yagiye kumuca inyuma none bafatanye, ibitsina byabo byafatanye. Ubu aka kanya turangiye ngo tugere ku isoko ry'i Nyamirambo, tumanuke ngo iruhande rw'urusengero. Reka kamerama unkurikire tugendane. Kamerama unkurikire ugendane nanjye turebe ukuntu ibintu byabaye aha ngaha. Ni se Mana yanjye, uriya mugabo uriya se Kirosora, ese baba bahamagaye n'abandi banyamakuru? Ibi ni bikira, nyamara ubanza ari hano. Ese byagenze gute? Kamerama banguka kamerama, nyamara hano hantu ibi ni ikira. Umva, ndashaka ni umunsi namufata. Kamerama udukurikire, ibi ni bikira Kiroso, nawe se bagutumye? Ndabona bi ese ubundi byagenze gute Mana? Igihe yahereye. Ese Mana, uretse Kiroso, ese Kiro nawe baguhamagaye? Ibi ni bikira, ibi ni bikidi. Kamerama nkurikira. Ibi ni bikidi, ibi ni bikira. Igihe wahereye wawe. Uretse wahereye. Umva, mwaguruke. Witonze, umva. Umva, ndagufashe n'abanyamakuru n'abantu. Uretse tuvugane, ibi ni bikira. Simubona gutya. Uyu mugore umva yanciye inyuma ariko akangira umusazi. Wabwiwe n'iki ko ari hangaha? Kuko ntubona gutya bameze, ntubona gutya bameze, ntibashobora gutandukana. None se byagenze gute? Uyu nguyu gutya bameze ni umudokiteri mukuru wanjye namamagaye muri Amerika, angira inama, uri kumva, amumuti amuzana umudokiteri mu muti gutya ngo ashobora gutandukana. None se reka ese umva yasanga inyuma umuryango wese yarawuneje, bazi ko ari njye. Umva se, none se we bite byanyu? Bagombaga kuzana aba bantu basave, ariko bite byawe se? Shamba ni byiza. None se byagenze gute? Nuko nyine ubibonye mani. Ndamwica. Nyine yaramumanye igihe kingana gute kugira ngo wenda tumaranye imyaka ibiri. Shari, impamvu muca inyuma n'ubundi nta n'ikintu azi no gukora. Aho dangwa nta kintu ariye, nta kintu kimwe. Shari wandetse. Shari wandetse n'Imana n'ababara nta bintu wakoze. Ase ubu Shari wagombaga kunjyana mu bapfumu koko. Ubundi ubu wagiye he? None se gutya byagenze bite? Uyu ni inshuti n'uyu mugabo wanjye. Oya. Uyu mugabo se ni muzima we? Ibi ni bikira we Kiroso, kameramani wanjye. Umugore wanjye simbere nkwereke. Reka nkubaze, uno mugabo mwamusanze muziranye? Ndi kubabara Shari. Igishuti cyanjye ni ukuri. Uzi ibintu bimbaye wa mugabo, urabizi wowe. Ariko turi kumwe. Wowe urabona bafatanye, sibyo? Ahubwo uwo muntu wabafatanije reka ntabwo barifatana natamuhamagara. Ni wowe wenyine ugomba kubatandukanya. Muze tuvugane. Umva ngiye nkwibarize, reka ngiye manze nkwibarize wa mugore we, sibyo? None se gutya byagenze gute? Umva, ntabwo mbizi, twabikoze nk'uko twajyaga tubikora, tubona turamatanye. Ntabwo tubizi ukuntu byagenze. Gutya ntabwo mwabafatana. Wowe ntabwo byashoboka. None se byatangiye gute? Uwo mugabo aho yanjyanye, dore ukuntu byagenze. Shari wayambabara, Shari wayawe. Shari wanjye se umva nta kintu yaramariye rwose. Ese ibintu byo kuvuga ngo mufitanye ubukwe bimeze gute? Twari dufitanye ubukwe. None se ko cyo yafashe umwanzuro wo kumuca inyuma akari mwe musanzwe mufitanye ubukwe? Uyu ni inshuti we n'ubundi ubwo nyine nagombaga kumwihera. None se ari gusanganywe. None se wakuyeho? Oya Shari wayihangane, Shari basi, Shari mbabarira. None se wa mudamu we? Mbabarira koko. Kumwikura hejuru urumva byanze. Byanze. Musunike. Namusunitse dododo. Byanze. None se wa mugabo we? Mbabarira ukadukorera koko, ahantu wagiye ni hehe? Tumaze hafi nk'iminota hafi 40. Wa mugabo bundi bite byawe? Ndashaka kukubaza bijya kuza wumvise bimeze byagenze gute, byatangiye gute? Twabikoze nk'ibisanzwe, agiye kumva aho biranga. Biranga neza byanze. Ibi ni ibikiko Mana yanjye, kameramani. Wapita. Wankwitonze, None uri umunyamakuru. wakwitonze tugakora itonde. Nyine umugore So wanjye waduhamagaye, so waduhamagaye. Nawe mukajye mujye mu gikamera, mu Nyine gikamera. itonde tubanze tumuvugane nawe, sibyo? Itonde tubanze tumuvugishe. Ndashaka kukubaza ubu ngubu kano kanya ni iki wifuza wowe cyangwa wasaba? Icyo nifuza. Ibi ni ibiki koko? Wambabariye wa mugabo, wakwitonze. Mugume gutyo paka. Wakwitonze. Dufatanure rwose, aho yagiye asubirayo, ahamagara uwo muganga badufatanure. Agufatanure. Ii, twafatanya ntabwo byakunda. Ubu muri aka kanya nicyo uri kwicuza? Nicyo ndi kwicuza bose, ndimo ndamusaba imbabazi. Banza tuvugishe wa mugabo, bite byawe? Uwo mugabo se ko atatuvugisha? Bite byawe? Wapfuye se? Mwiriwe. None se wowe byagenze gute kugira ngo ugere aho? Nuko byagenze. Oya sheri, watubabariye ko. None se wowe wari usanzwe ufite umugore? Nuko byagenze. Bite byawe? Sheri, wambabariye koko. Itonde tubanze tumuvugishe nawe, so waduhamagaye. Wa mugabo, wowe wari ufite umugore? Nari mfite umugore nanjye, nuko byagenze nk'umugabo mugenzi wanjye, nambabarire, ntabwo byakunda. Ntabwo byakunda we, oya we. Wa mama, ubundi bimeze We sheri, wambabariye koko, sheri, ndimo ndababara sheri. Uretse ngo babanze bahamagare muganga maze twumve. Sheri, wambabariye sheri, ako sheri, wambabariye ko mbabara mu nda ibyara koko. Sheri we, wambabariye koko, sheri, muganga we. Ndagusohora. Muga mwiriwe. Ceceka tubanze tuvugishe muganga. Sheri, wamfashije. Muga twe turi abanyamakuru. Ceceka tubanze tuvugishe muganga, so wabyiteye bundi. Kiziba ngaho ndayumva. Twari tugeze, twari duhurujwe batubwiye yuko hano hari ikibazo cyavutse ku musore wari umaranye n'iminsi mikeya n'umugore wiwe, wamaze akamuca inyuma, ariko ngo niwe wari wabikoze. Uyu musore ngo niwe wari wabikoze nyine, ngo ni mwe mwari mwabimufashijemo. Ni nanjye wamurangiye ko umuntu umuca inyuma, umuntu wagiye kuryamana n'umugore we ari inshuti yiwe. Ari inshuti yiwe. Muga wenda Mu kanya nko mu ma saa 7 kugeza. Muganga yabwire. Muga wenda bano bantu urabona bari kubabara kuko bari gutaka cyane. Tabara, tabara. Nshaka kwibariza ni iyihe ntuza wakoresheje kugira ngo bahite bafatana, technique wakoresheje kugira ngo bahite bafatana ubu ngubu, noneho waza usange bari kumwe? Oya sheri. Ngiye gufata video, ndakohereza kwa mama wawe. Ndagusohora. Yego. Ni ibanga ry'akazi, ntabwo nari gusobanurira, ariko iyo ngiye gukora igikorwa nk'icyo nkubwira uko ndabigenza, kuko mba n'amazina kugira ngo ufatire kugirira nabi. Mbese muga. Igihe wahereye. Muga. Igihe wahereye. Oya sheri. Allo? Wahereye. Nanjye ukubaza. Icyo kigoryi. Allo? Mugabanye sound twumvikane, mugabanye sound twumve muganga ibyo tubwira. Muga. Reka twumve muganga ibyo tubwira. Njye nanjye kukubaza, ujya gufasha uno mugabo gutya, wenda gutya nyine wamufashije. Allo, allo? Ndakumva. Ujya kumukorera bino wamukoreye, hari ibimenyetso wari ufite byerekana ko koko ari ukuri? Ni uwo mugabo yaje yampamagaye yambwira ko hari umuntu Reka ni ibintu bimaze igihe kirekire. Waje Yaranye. kumva. Reka twumve muganga. Yego. Dufashe tubarize muganga. Noneho arambwira ati: "Mfite umusheri wanjye, umugore wanjye aciye inyuma akanansuzugura," ibintu nk'ibyo nyine. Ndamubwira nti: "Rero ushaka kutugumana?" Ndavuga ati: "Njye ndashaka kuzamufata irimo ngo ndabivuga iwabo ntibabyemere." Nabivuga inshuti ze ntizibyemere, bavuga ngo nirengere uwo mugabo, ngo bavuga ko ari umusinzi, umugore yitora. None se wenda amafaranga yaba arakwishyuye, yaguhaye amafaranga menshi, cyangwa se wenda wabimukoreye kugira ngo abanze arebe ko ari byo koko, ko uri bubishobore? Uko buri kose ntabwo ibyo dukora tubikorera ubusa, ariko tuba tugomba kugira n'agatabi k'ababyeyi cyangwa inzoga y'abakuru. Hari amafaranga nari namwatse kugira ngo tutangire kumufasha, hari n'ayo yari yasigayemo. Namubwiye we ntabwo yari afite icyizere ko bishobora gushoboka, kuko ngo yajyaga abyumva ariko atazi ko bibaho. Ndavuga wowe Umuhaye 200 bwa mbere, umuntu kumuha indirimbo 200 yandi kweri no ndaya no. Tuze tubanze twumve. Amafaranga yose mutanze wa ndaya. Yewe, nimba kugira ukayisangamo ukabona ko ibintu nabikoze nk'uko wabinsabye bikeneye, uzongera amafaranga 200 yishimye. Ubu se ufite icyizere wenda ko biri buze gukunda bagafatanuka? Ibyo. Ibyo byose nitwe tubikora, ntabwo tugisha inama, nitwe tubikora, turi gukorera. Mukameze ngira ikibazo cy'amatsiko. Uri hanze, ni gute wabikora? Wenda ari mu Rwanda, we ubu tuvugana turi i Nyamirambo. Imbaraga uba wakoresheje kuba uri nko hanze, nk'abantu bo hanze, cyangwa nk'umuntu ukavura nk'umuntu uri n'aha ngaha, wowe uri hanze, ni izihe? Ubu ni ukuvuga ngo ndi Kaduna hano muri Nigeria. Mpamagaye none ahandi nari maze gufasha, ariko nari niteguye ko ndakimukemura, kuko bajya kubikora nabimenye. Ndamubwira nti umugore wawe arahana, ari ku nshuti yawe iyi nawe utangiye tujyeyo, urumva ko aribwo akigerayo, ariko ndamufashe n'ubundi ivemo, tuze no kubaganiriza kugira ngo basubire mu buzima busanzwe, nta kibazo. Yego, none se muga Ubwo rero Amafoto namuhaye, amafoto muha Reka muganga n'amazina ye. dusubize, reka muganga dusubize. Muganga dusobanurire. Kubivuga yanyereye ifoto n'amazina Namuhaye amafoto. n'amafaranga y'agatabi k'abakuru. Yego. Ntabwo ari ibintu bimaze igihe, ni ibintu bimaze igihe, kimaze igihe kibikora. Usabwa ni iki kugira ngo ube Kuno muhungu ari sérieux. Nibashaka bamfunga. uri hafi yawe, umuntu utakubona, yego, ashobora kwiba. Iyo ndi kure umuntu mwaka ifoto, kuko ifoto niyo ihagararira umuntu mu gihe adahari. Ifoto niyo dukoreraho ibintu byose. Dushobora kumuhindura umusazi, dushobora kumuhindura ikigoryi, dushobora no kumurisha amabyi, ibintu byose dushobora kubikorera ku ifoto n'amazina. Iyo tubifite tuba dufite byose. Ese iki ni ikibazo ari ukuntu Aba yahageze. Yego, iki ni ikibazo kimwe. Yes muganga, iki ni ikibazo kimwe twakubaza. Nk'uko biba byagenze uku nguku, ese ubu nta kuntu ushobora kubikora bikarangira n'ubundi bakomeje gufatana, ntibibe byakunda ko bafatanuka? Oya, ariko tubikora byose. Muga nunge Tubiyobora, ntabwo bituyobora. Ikibazo nunge mu rya mugenzi wanjye, nk'ubu ngubu turahari live, baracyafatanye ubu magingo aya. Ese biraza kurangira gute? Birarangira bafataniye cyangwa biri buze kugenda gute? Mama bakaza akagisanga kimeze kuriya, njye nibyo nshaka. Udusobanurire Urashaka ukuntu biri ko mama wawe burangire. na papa wawe baza bagusanga bameze gutya, igihe wahereye ubabeshya bakibonera amaso daya we. Cyakoze. Yego. Mu tuvugane. Tuguhe uyu mugabo. Chéri, wagize impuhwe ko. Umugabo wampaye. Allô, allô muganga. Chéri, gira impuhwe, chéri. Allô. Cyakoze wakoze cya kirego, byabirangiye noneho bamufashe. Ubu ngubu mfite ubuhamya, aha hose hari abagabo, ndadorere kamera zirahari. Igihe yahereye suzi sitari naguteye zose ukuntu yangiza umusazi se. Chéri, wambabariye ko. Ubu ngubu nari kuba ndi ku kazi, nari kuba ndi ku kazi, ariko reba ahantu ndi kurwana n'indaya. Chéri, mbabarira ariko. Wenda dusoza muga, yego. Ndashaka kuba bagatandukana, nimubarambikeho telefone ndangize akazi wampaye. Yego, bidukora. Tubarambikeho telefone. Ikibazo cy'amatsiko cya nyuma kugira ngo uhite ubamatanura. Hari abantu wenda bashobora kugira impungenge bari mu bihugu bigiye bitandukanye, wenda bavuga ati uyu muntu akaba afite nk'ikibazo kigiye gitandukanye, wenda nk'abo baroze cyangwa bateje n'amahembe, cyangwa wenda bafite n'indwara zigiye zitandukanye, yaba ari inyatsi cyangwa ibindi bintu babateze. Wowe abo bantu bose ubasha kubafasha uri hanze? Mbabarira chéri, ako chéri. Nawe ndagusohora, nawe ndagura n'umugore wanjye, ntabwo ubizi. Mbabarira. Yego. Nagiye kuzana nubwo niho imiti yanjye niho. Yego. Ariko nyuma y'iminsi 3 nzaba ndi mu Rwanda. Aho umuntu yaba ari hose, iyo tuvuganye akabasha kuba yabona uburyo yangezaho ifoto, ikibazo yari afite turasuzuma tukareba icyo ari cyo, tukakimukemurira. Muga, wenda tugana ku musozo, dushaka ko udukemura ikibazo twari dufite. Yarabyemeye yuko wabafatanura. Urabikora gute kugira ngo bafatanure? Ni mu murambiko wa telefone, nk'uwo mugabo bamurambiko w'iyo telefone turi kuvuganiraho, mubwire ibyo akora agiye batandukanye. Chéri, chéri, bikore, bikore. Chéri, gi oya, chéri, oya. Oya, chéri, oya. Nk'umuntu uzabona ibi ngibi yenda waba ukoze, njye mbona ari nk'ibitangaza, kuko nimba abantu bamatanye gutya ari bo babashe kubamatanisha ukanabamatanura, byagenze gutya, twebwe twahigereye live, wowe wenda nk'umuntu ushobora kuzahura n'ikibazo nk'iki ngiki, ari undi muntu wabikoze, nawe ubasha kuba wamamatanura atari wowe wabikoze? Ni ukuvuga ngo niba mbabwire, turasuzuma, nasuzuma nkareba ibyo bintu niba nshobora kubimukiza, nkabimukiza. Okay, urakoze cyane. Wenda buretse akira muganga, akira muganga. Allô muganga, allô. Umva, rambikaho. Barambikaho telefone, buri mugabo mukuru. Mbabare, minzira, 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 minzira. Warekuye, warekuye, warekuye. Waretse kurwana. Warekuye. Waretse kurwana. Warekuye. Wirwana, ubahiriza amategeko ya Uyu muganga. munyamakuru wanyu ndamukubita nawe. Oya, reka Wewe kurwana. wajya kuryama. Alo. Kugira ngo nibyo wasabye bibe byacu. Halo. Umva. Namukubita urushyi munsi y'ikirenge, umugabo n'umugore, buri muntu urushyi munsi y'ikirenge cy'iburyo. Barata batandukana. Ngari ishyira. Wowe. Akoze wanditse, wanditse, wanditse. Namukubita urushyi munsi y'ikirenge. Kandi uyu mukobwa, uyu Wowe mukobwa, banza uyu mukobwa ibyo muganga ndamukubita. Ibyo muganga akubwiye. Ngiye kwikora nyine, ndekura, rekura nyine. Nta muntu urayikoresha. Ndekoresha iki? Ndekoresha icyo nshaka. Genda ukore ibyo bakubwiye. Aho wari twandekuye. Kurikiza amabyo muganga Uyu kandi uyu mukobwa ndamukubitira aha ngaha. Wowe kora ibyo muganga. Nganze nkwereke. Watwubaka ipasi. Shyiraho telefone. Shyiraho telefone turebe twumve ibyo. None muganga. Muganga. Yego. Twari tumushyizeho telefone, ongera umushyire Turayishyira telefone. ahagana he? Turayishyira Ku kibuno, ahagana ku he? mutwe, ku Namukubita birenge. urushyi, buri muntu namukubita urushyi munsi y'ikirenge, niba yamushyizeho telefone Yari barahita batandukana. yabikoze. Barahita bamaduka. Yari yabikoze. Bitatandukana se. Turayishyira. Waretse kutabica. Bitandukana. Byarangiye. Iracyarimo, iracyarimo sha, iracyarimo, iracyarimo. Utabica. Yivanemo, yivanemo, yivanemo mugabo, yivanemo, vanemo amabyi, vanemo, yivanemo amabyi we, kuramo, kuramo, kuramo umusenzi we, kuramo umusenzi, kuramo umusenzi we. Kurambika ubusa. Iyo uzi ukurikirwa n'abantu benshi. Gake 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 gake. Va mu nzu, va mu nzu, igimuhambirwa. Kurambika ubusa. Gikuremo, gikuremo. Uyu mugabo ni muzima. Gikuremo we, gikuremo. Wowe wasaze. Kuramo amabyi, kuramo amabyi. Kurambika Kuramo ubusa. Kurambika ubusa. Mundekure, Yakeye wa mundekure, mundekure. mwana muganga. We musore wawe. Halo? Muga. Nese ko turi kubona habaye ibindi bibazo, noneho urabikemura gute? Wa mugabo se agiye he? Wa mugabo se ari he? None se muga, ko ndeba habaye ibindi bibazo, birarangira gute? Uradufasha gute? Ko umugabo wa mugabo yagiye, ndabona byakunze bafatanutse. Sinzi. Urumva umeze ute? Watubariye, watuba. Ndaruhutse. Nabyuke, nabyuke ngaho. Byuka bandayo. Ndetse none nahajya. Gikura amashuka mu kirere. Kumuvuna. Gikura amashuka mu kirere. Utamuvuna. Gikura amashuka mu kirere. Nese reka nkubaze, reka njye nkubaze. Mane ibi ni ibiki? Byuka we. Utamwambika ubusa. Akoze bwaki, wakidukije, wakidukije. Utamwambika ubusa. None se reka njye nkwibarize, wa mudamu we. Uri kumva umeze utaka? Sha, ndumva ameze neza, ndumva nduhutse. N'amazi, n'amazi. Musore, ndabya. Reka njye manze Muri mvugishe. musohokane mu kibazo Reka cyanjye umugore wawe. manze Muvugishe iki? Kamanze muvugishe. Musohoke mugende, mugende hanze. Chéri wanjye irimo. Reka nkwibarize wenda. Uyu mugabo ni muzima wara. Wa mugabe wasaze. Wa mugabe wasaze. Wasaze kurwana. Wese utica umugore wawe. Wese utica umugore wawe. Kandi genda. Twigendere, ndabona bikomeye aha ngaha. Ibi ni ibiki koko? Mana ishimwe cyakora. Ibintu.